muri iri somo tugiye kurebera hamwe tujye kurebera hamwe amanota yose aba kuri gitari aya manota yose ese ni gute nabasha kumenya buri nota ndamutse mfashe hano nabwirwa n'iki nota mfashe iryari ryo ese mfashe hano nabwirwa n'iki inota mfashe iryari ryo twibukiranya kubyo twabonye note tandukanye rya note na chord note ni gihe ukoze ku kantu kamwe ugacuranga ka note kamwe cyangwa kantu kamwe chord ni gihe ukoze combinaison cyangwa se ugahuza ama note menshi bikabyara inota rimwe hanyuma twabonye amazina y'imirya ya gitari tubona ko umurya wo hasi witwa umurya ubanza ari I tubona kurikiye hari B ukurikiye hari G ukurikiyeho ari umurya wa D ukurikiyeho ni E ukurikiyeho ni I ibitwara bibonye biraza kudufasha kwibukiranya iyi mirya biri budufashe kuko tugiye gutangira kureba buri kazu noneho inota ririmo hanyuma twabonye ibyo twita ama flat n'ama sharp twabonye ko amanota abaho ari 12 reka uyu munsi twifashishe sharp turaza gukoresha sharp gusa ntago turi buvuge flat tuzayivugaho ikindi gihe so turaza gukoresha sequence ya sharp bon inota rya mbere twabonye ko ari C iyo uvuye kuri C ujya kuri C sharp wava kuri C sharp ukajya kuri D wava kuri D ukajya kuri D sharp wava kuri D sharp ukajya kuri E wava kuri E E nta sharp igira ukajya kuri F wava kuri F ukajya kuri sharp F sharp wava kuri F sharp ukajya kuri G wava kuri G ukajya kuri G sharp wava kuri G sharp ukajya kuri E wava kuri E ukajya kuri E sharp wava kuri E sharp ukajya kuri D kuva kuri B ujya kuri C nta sharp ibamo B nta sharp igira hari amanota abiri atagira sharp ni nota rya E ni nota rya B hanyuma reka dutangire noneho turebe ayo manota kuri gitari turaza kwifashisha buri murya reka duhere ku murya wa mbere ubanza umurya wa E wo hasi uyu murya wa E nituza kukazuka banza kukazuka mbere nidufata kukazuka mbere uyu murya iyo ucuranze uri open string ni E umurya wa E nidufata hano tuzari tujya ku inota rya F kuko hagati ya E na F nta sharp ibamo iyi ni F inota rizakurikiraho rizaba F sharp inota rizakurikiraho rizaba G irikurikiraho G sharp irikurikiraho E irikurikiraho E sharp irikurikiraho B irikurikiraho C hagati ya B na C nta sharp ibamo tuzata tujya kuri C irikurikiraho C sharp irikurikiraho D irikurikiraho D sharp irikurikiraho E tugeze hano tugeze ku nota ryitwa E tugeze ku nota rya E iri nota rya E niryo nota nubundi rihura n'uyu murya wa E uyu murya uri open ni umurya wa E niba wumva uburyo iyi sound iri kuvuga irahura neza n'iri nota bishatse kuvuga iki iyo tugeze kuri utu tudomo tubiri kuri gitari ari natwo tukutu turi hano tw'umukara ngira ngo muri kutubona utu tudomo tubiri gitari niyigabanyijemo kabiri utu tudomo ni ku kazu ka 12 kuva ku kazu ka mbere kugeza ku kazu ka 11 amanota 12 abarangiye kubera iki kubera yuko hari inota rya open string ariryo ribanza kongeraho amanota 11 bikaba amanota 12 iyo tugeze hano tuba dutangiye kuri rya nota twahereyeho rya open string bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga amanota ari ku tudomo tubiri na amanota ahura neza n'aya ma string ari open inota rya mbere iri open ni
i kuri ka tuno tuzo kuri tuno tudomo tubiri n'ubundi riraba i inota rikurikiyeho kuri open string ni inota rya b n'ubundi nidufata hano bizaba ari b inota rikurikiyeho kuri open string ni inota rya g nidufata hano none rizaba ari g inota rikurikiyeho kuri open string ni d nidufata hano n'ubundi rizaba ari d inota rikurikiyeho kuri open string ni e nidufata hano n'ubundi rizaba ari e inota rikurikiyeho ni i iri bass yo hejuru nidufata aho rizaba ari i bivuze iki bivuze ko gitari gabanyijemo kabiri kuri utu tudomo tubiri turi hano washobora kuba wajyaga ubibona ukabona aho ubudomo bubiri ntumenye impamvu ariko ni uko ariho gitari gabanyijemo kabiri ibiba hano nabyo bitangira hano bikongera bikisubiramo so reka turebe niba koko ese niba uyu murya kadufata urugero ku murya wa kabiri uyu murya witwa b kandi tubonye ko iri nota ari b tugiye kubara amanota yose duhere harahirya turebe niba koko nitugera hano biri buze guhura na b katugaruke hano inota umurya wa kabiri witwa b nidufata hano hagati ya b ni nota rikurikiyeho nta sharp ibamo irahita ari ba c inota rikurikiyeho rizaba c sharp irikurikiyeho rizaba d irikurikiyeho ni d sharp irikurikiyeho rirahita ari ba f ye e e sorry irikurikiyeho hagati ya e na f nta sharp ibamo riraba f irikurikiyeho riraba F sharp irikurikiyeho riraba G irikurikiyeho ribe G sharp irikurikiyeho riraba E irikurikiyeho ribe E sharp iryanyuma ribe B ariyo yandi twabonye n'ubundi ko ihura neza n'iki na open string ya B B kadufata urugero nanone ku muryo ukurikiyeho turebe niba koko uyu muryo tuzi ko witwa G turebe niba hano turi bubone nota rya G kwagereka dutangire ino murya ni G ni tujye hano biraba G sharp ku nota ribanza inota rikurikiyeho riraba E irikurikiyeho riraba E sharp irikurikiyeho riraba B irikurikiyeho riraba C kuko hagati ya B na C nta sharp ibamo C irikurikiyeho C sharp irikurikiyeho riraba D irikurikiyeho riraba D sharp irikurikiyeho riraba E irikurikiyeho hagati ya E na F nta sharp ibamo riraba F irikurikiyeho ni F sharp igahita ikurikirana na G kugira ngo murabibona ko wa murya wacu naho wisuba G so nkuko nabivuze uyu murya niba ari G inota rya hano rizaba ari G kuko gitari hano niho igabanyirijemo kabiri niba uyu murya ari D inota rya hano rizaba ari D ushobora kuba nayo wakora imigisigaye ukareba niba koko ibintu navuze bihura neza gitari ni formule iyo wamenye formule ubasha kuyicuranga kandi neza reka noneho dufate urugero turebe tugiye kureba nibura ama C cyangwa inota rya C nkenye hano kuri iyi mirya dushakemo C enye tuzicurange twumve niba koko zisoundinga cyangwa zivuga kimwe hanyuma nawe icyo uzakora uzashakisha andi manota agiye arimo ushake izindi C zirimo ushake ama D ari hehe ukora imyitozo nyinshi igihe itandukanye kadufata urugero ku murya ubanza wo hasi umurya wa mbere uyu murya witwa E E yikurikirana na F F sharp F sharp igakurikirana na G G igakurikirana na G sharp G sharp igakurikirana na E E igakurikirana na E sharp E sharp igakurikirana na B B igakurikirana na C C iri hano tubonye C ya mbere ku murya ubanza iyi ni C ya mbere iyi C tugiye kureba ukuntu twamenya ahantu iri nababwiye utu tudomo tuno tudomo turimo hano tw'umweru na hano tudomo tw'umukara cyangwa se dushaka kuba dufite andi mabara kuri gitari yawe tudomo tudufasha mu buryo bwo kuba wabasha kwibuka ahantu wari uri ahantu amanota agiye abarizwa tuvuge nk'inota rya C turibonye hano inota rya C turibonye ku iruhande rw'akadomo k'umweru iruhande rw'akadomo iruhande rw'akadomo kugira ngo tuze kukibuka neza ni akadomo kabanziriza utudomo tubiri tw'umweru nk'uko bibona hanyuma tukajya
imbere hakazu kamwe tukaje hasi irahiti basi ubonye si ya mbere ahantu iri si ya mbere reka noneho dushake si ya kabiri ku murya wa kabiri umurya wa kabiri twabonye ko ari umurya witwa B umurya witwa B si B kurikirana na si ku murya wa kabiri si irahiti za ku kazu kabanza iyi ni si ni si ya kabiri tubonye si ya mbere yari iri hano niba twibuka neza ya kabiri tuyibonye hano turebe si ya gatatu si ya gatatu tishaka ku murya wa gatatu murya gatatu witwa G tuva kuri G turajya kuri G sharp tujya kuri A sharp B C si ya gatatu iri hano ku kadomo neza tubanye si hano dufite indi si hano tukagira n'indi si hano kadushake si ya kane ku murya wa gatanu izindi nawe uzagenda uzishaka ukora imyitozo itandukanye ku murya wa gatanu witwa A A ikurikirana A sharp ikurikirana B kuva kuri ikurikirana na B A sharp B kuva kuri B na A sharp ibaho tujya kuri C tubonye indi C hano kaduhuza aya masi turebe niba avuga kimwe dufite C ya hano tukagira C twabonye hano ku murya wa gatatu tukagira C twabonye ku murya wa kabiri tukagira na C twabonye ku murya wa mbere izi zose ni za C dushobora noneho gufata urugero kuzagenda ushakisha amasi ugashaka n'amadi uzahere wenda nko ku manota atatu gusa ushake si ushake di ushake na g hanyuma reka dufata urugero ducanga akantu gatoya ku murya wa kabiri iyi ni si iyi irahita iba d sharp iyi ibe d va dufite si and d hanyuma ku murya wo hejuru uyu murya witwa i witwa i iyo tugiye hano tujya kuri hagati ya E na F nta sharp ibamo ni F kurikiyeho ni F sharp kurikiyeho ni G tubonye G hano udufasha urugero rwa C D and G iyi ni C iyi ni D iyi ni G nshobora gucuranga akantu hano kuri aya manota ya like ndi gucuranga rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri gatatu kane uko ndi gucuranga nakifashisha nk'umurya umwe nkacuranga n'ubundi bintu bisa n'ibi ngibi dufata urugero umurya wenda wa gatatu witwa G uyu murya wa redi witwa G G bo turayifite kadushakeho C na D twabonye ko ku murya wa gatatu C iba hano mu kadomo iyi ni C bwiye ati ba C sharp iyi ati ba D ngo dufite C ku kadomo tukagira na D ku kandi kadomo ngo G irahita iba open dushobora gucuranga no nk'aka kantu twacurangaga rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri gatatu kane nshobora guhuza ibi bintu noneho nkaba nacuranga mu buryo bubiri butandukanye kuri aha hantu hatandukanye twize nshobora gukoresha si hano ya si indi aha biragusaba ko uzagenda gahoro gahoro utihuta kugira ngo ubanze ugende umenyera aya manota ahantu ari uru ni urugero ruto ushobora gukora n'izindi ngero nyinshi tuzagenda tubona ingero zitandukanye kandi usubiremo gahoro ushobora gukora si
kuri D, aza kuri G, yimuka kuri ya C twabonye yindi yo kumuri ya gatatu, ajya kuri D, open string, sobre un orgoglio rutoia. Uzakore imyitozo myinshi ushake andi ma C arimo nandi ma D ese ni hehe ni gute nshobora kubana none nange nacuranga mu bundi buryo bwanje nkacuranga C na D na G mu bundi buryo nshobora kuvuga nk'urugero nkaza hano twabonye yuko uyu murya niba witwa G inota rya hano riba ari G n'ubundi kubera gitari gabanyijemo kabiri G ubu hano ndaba namaje kuyibona none nshobora gushaka andi ma C hano na D aba nabasha kugira gute gucuranga ka kantu gasa na ka kandi nibi ari G uyu kaba ari umurya wa D ubuhano naho haraba hari D hanyuma D tuzi uko ibanzirizwa n'iki na D sharp na C ubuhano haraba hari C nshobora kuba none nacuranga kano irakenewe cyane kuri kano kantu kugira ngo ubashe kumenya uburyo ki wacuranga kuri buri kazu hanyuma ukamenya buri nota ahantu riri ukaba wanamenya no kugenda ucuranga utuntu runaka wowe ubwawe uhimbye cyangwa se utwo waba uzitundi niba usanzwe uri umuntu ucuranga gitari niba uri umutangizi ndagusaba kuzagenda gake gakeya ugenda usubiramo ibyo twabonye hanyuma utaha tuzareba ni gute noneho twatangira kubaka ama chord tugahera kuri chord ya C ubutaha tuzahera kuri chord ya C turebe C chord yubakwa gute twibukiranya yuko ikigamijwe hano si ukumenya gucuranga indirimbo ahubwo ni ukumenya gucuranga amanota kuko aya manota niyo azavamo indirimbo hari igihe tuzagera kuri section yo kuba twahiga noneho ese aya manota twayabyaza umusaruro gute twifashishe ingero z'indirimbo runaka tuzi zizwi hanyuma tubashe kureba niba twazicuranga mu buryo bugiye bugize gute butandukanye icyo usabwa no gukurikirana izi video guhera ku ya mbere ukagenda ureba ibyo tugenda twiga hanyuma mwibuke gutanga ama comment yanyu kuko arakenewe cyane murakoze cyane.